nyagasani Yesu nabane namwe. Amagambo mu ivanjili ntagatifu uko yanditswe na Matayo. Muri icyo gihe Yesu amaze kujya mu bwato arambuka ajya mu mujyi we wa Kafarinawumu. Nuko amuzanira ikirema kiryamye mu ngobyi. Yesu abonye ukwemera kwabo abwira ikirema ati, izere mwana wanjye, ibyaha byawe urabikijijwe. Bamwe mu bigisha amategeko baribwira bati uyu muntu aratuka Imana. Ariko Yesu amenya ibyo batekereza arababwira ati, igituma mutekereza ibidatunganye ni iki? Icyoroshye ni ikihe? Ari ukuvuga ngo ibyaha byawe urabikijijwe, cyangwa kuvuga ngo haguruka ugende? None rero, kugira ngo umenye ko umwana w'umuntu afite ububasha bwo gukiza ibyaha munsi, abwira ikirema ati, haguruka ufate ingobyi yawe witahire. Arahaguruka arataha. Rubanda babibonye barakangarana, nuko basingiza Imana yahaye abantu ububasha bungana gutyo. Iyi ni ivanjili ntagatifu. Izere mwana wanjye, ibyaha byawe urabikijijwe. Ayo ni amagambo twifuza kumva ko Yesu yatubwira natwe tumugeze imbere, kuko ntawakwibeshya, ntawakwihenda ngo nta cyaha afite. Twese turi abanyabyaha, ariko kugera imbere ya Yesu cyangwa se kugezwa imbere ye ngo aduhumurize, aduhe izo mbabazi, nicyo gituma twongera kubaho. Kuko uyu muntu bazaniye Yesu, inshuti ze zimuzaniye Yesu Kristo mu ngobyi, yari umuntu wapfuye warangiye. Kuko kumva ko aryamye muri biriya umuntu urambaraye, burya ni urupfu. Ibyaha bye byamuhejeje mu rupfu. Guhaguruka ni ukuzuka, ni ukubaho, ni ukugira ubuzima. Yesu Kristo yamubwiye aya magambo ngo abonye ukwemera kwa ba bantu bamuzanye, abonye ukwemera kwa za nshuti ze, ikimugahari icyo kirambaraye ntacyo kizi, wenda nta rwo kizi n'ibya Yesu, ariko cyari gifite inshuti, cyari gifite abavandimwe, cyari gifite abagikunda, bati tuzu kuvura, tuzu gukiza. Maze ngo baramuheka bamushyira Yesu Kristo. Bavandimwe, ngiyo kiliziya, nguwo umuryango w'Imana. Ugomba guhora uheka abanyabyaha, ugomba guhora ukura mu rupfu babandi icyaha cyaruhejejemo. Ese wewe iyo wazindutse nk'uku, hari ubwo waje uhetse, cyangwa ni wewe wenyine uba wiyiziye ngo uture ibyawe n'utwawe gusa, udodorere Imana ibikubangamiye n'abakubangamiye, ndetse unabaregere Imana na Yesu Kristo, aho kugira ngo ubamwereke ngo n'ababakize? Urugero rw'aba bantu rero baje bahetse iki kimuga, iki kirema, natwe rutume dufata ingamba nshya, twumve ko hari abo tugomba kugeza imbere ya Yesu Kristo, twumve ko ari inshingano zacu. Kuko kuva tubatijwe, natwe dushinzwe uwo murimo, uwo murimo wo gutagatifuza, uwo murimo wo kuyobora, n'uwo murimo wo gufasha abandi bose kwegera Imana, Yesu Kristo ngo abakize. Ngo hari abashatse kubishidikanyaho niba yashobora gukiza ibyaha,
arababwira ati icyoroshye ni ikihe, kubwira umuntu ngo haguruka bigende. Ibyo ni ibyoroshye kugira ngo mumenye niba ari cyo mushaka, kugira ngo mumenye ko umwana w'umuntu afite ubare wo gukiza icyaha, gukiza ibyaha. Abwira cya kimuga ati haguruka, ikimenyetso cy'uko gukira ibyaha byamuvanye mu rupfu noneho abaye muzima, ahagaze azutse. Bavandimwe, Imana yacu irashaka kudukiza. Yesu Kristu arashaka kugukiza kandi agukiza buri munsi, kuko kugaragara ko adukiza dufasha turi hafi ntabwo ari ukuvuga ngo haguruka ugende ngo ingingo zinanuke zirambuke, ntabwo ari ukuvuga ngo ndaguha iki warubuze. Cyane cyane ibintu ibi bifatika, ndakugira umukungu, ndagukungahaza, ariko wenda wasigaranye wa mugera w'urupfu mu mutima. Mbere na mbere tumusabe gukira ku mutima, tumusabe gukira kwa roho, tumusabe guhagurukira isakaramentu rya penitensiya ridukiza ibyaha. Ejo ku munsi wa Petero na Pawulo nibwo twumvise ivanjiri aho Yesu Kristo yavugaga ati ngo haye imfunguzo z'ingoma y'ijuru. Icyo uzaboha munsi kizaboha no mu ijuru, icyo uzabohora munsi kizabohorwa no mu ijuru. N'ububasha Yesu Kristo yahaye Kiliziya. Tumenye rero natwe ko Kiliziya ifite ububasha muri Yesu Kristo bwo gukiza ibyo byaha. Isakaramentu rya penitensiya turaritinya, hari n'abarivuyeho ahari bakeka ko badafite icyaha, hari n'abibwira ko badagifite koko, ndetse bajya no kukivuga ugasanga bakigize gatoya, bakagize ubusabusa nk'aho atari icyaha. N'utwo duto dutoya uradutondekanya tukaba umutwaro, tukaba umusozi wose, kuko n'inyanja igirwa n'ibitonyanga bito bitoya. Penitensiya aho Yesu Kristo adukiriza ibyaha, aho Yesu Kristo atugira inama, wiyitinya. Hari n'abavuga ngo sinajya kubwira umusaseridoti ibyaha byanjye kandi nawe ari umunyabyaha, nzabyibwirira Imana. Ibyo ni ukwibeshya cyane, kuko umusaseridoti ari imbere yawe atari ukugira ngo agucire urubanza, atari ukugira ngo agucunaguze, atari ukugira ngo agutere ipfunwe, ahubwo ari kumwe nawe. Mwese muri ku murongo umwe, kuko nawe ni umunyabyaha. Mwese murangamiye Imana, aragufasha gutakambira Imana. Ahagarariye wa muryango, ahagarariye Kiliziya, ahagarariye ba bavandimwe wowe ubwawe wahemukiye, kugira ngo mutakambire Imana muri kumwe. Narangiza mu izina rya Yesu Kristo na Kiliziya agukize ibyo byaha, wihamanarire ibyo byaha byawe, ahubwo biture Imana. Umubyeyi Bikira Mariya buri gihe aho yabonekeye, iyo yageraga ku cyiciro cy'abanyabyaha bajya mu muriro, ngo yarashavuraga cyane, kuva i Fatima, kuva i Lurde, ndetse n'iwacu i Kibeho, kuvuga abanyabyaha bishora mu muriro, kandi umwana we Yezu abasaserdoti yashyizeho bahari kugira ngo babigukize. Ibyo biramushavuza cyane, iyo utekereje uko abo bana babonekerwaga babivuga iyo bagageze kuri icyo cyiciro cy'abanyabyaha. Ngo yarizwaga n'uko benshi badashaka kwicuza, kandi akongera akagaruka kuri iyo ngingo yo guhamagarira kwicuza. Nimwicuze, nimwicuze, nimugarukire Imana. Bavandimwe rero, muvandimwe, kwicuza kwawe, kubabarirwa kwawe ntabwo ari ejo hazaza, wihatege ejo, ahubwo n'uyu munsi n'aka kanya. Kandi wikwitura wenyine, wikwisabira imbabazi wenyine, menya no kuzisabira abandi.
menya nuko batakambira ubahongerere n'ibyaha byabo nabo ngo badashaka kubivamo utangi kiru cyabo ubasabira ni inshuti zawe n'abana bawe n'urugo rwawe n'ikiriziya yose nabo bahongerere ibyo byaha byabo bajye batubwira ko mutagatifu Yohani Maria Vianney yatangaga penitensiya cyane akirwa mu ntebe ya penitensiya ntanafungure ntanabone n'umwanya wo guhumeka noneho rero haba hari abanyabyaha bagomba guhabwa ikiru gikomeye kuko hambere ahangaha penitensiya burya wahabwaga ikiru gikomeye kiremereye rwose ntabwo ari nko muri iki gihe biba byoroshye mutagatifu Yohani Maria Vianney yaravuga ati mwana wanjye uzakora igice nanjye nzagukorera ikindi cyakiru yamuhaye kuko haba hari igihe aba icyaha kijyanye n'ikiru byabaga byanditse ntakunda ari ibyo ngibyo ati nzagufasha nanjye nzakwakira ibi ngibi ugomba gukora uzakora igice nanjye nzakora ikindi akaba nahongera ibyaha bya wa muntu amutangiye n'ikiru ibyo rero natwe tujye tumenya guheka abanyabyaha kubatwara kubashyira Yesu ndetse no kubatangira ikiru kugira ngo Nyagasani ababarire Nyagasani Yesu nabane namwe.